Nyababyeyi kuvamo ndi kumva. Rambika hariya, rambika hariya, rambika hariya. Nyababyeyi kuvamo ndi kumva. Ubaye iki? Ubaye iki? Kandi mbonye uturutse mu nzu yawe. Ingingo mu mutwe. Ryama, ryama. Urabona ko utangiye kubivanga. Mwana bara, mwana bara, mwana bara, mwana bare. Wajya neza imbeba zawe, ariko buriya uzi ko utanga mituweli, ari ikintu cy'ingenzi mu buzima. Sha, byihorere, nta ngenzi ziri aho. Ubu ngubu ngewe gafe mfata ibihumbi agize umugore n'umwana, ubwo ni 60. Ayayaya, njye ntabwo Ugira ubuzima buzira umuze. Yamaye ubu si kuri iriya ntama mfite nayo nyigurishe ngo ngiye gutanga mituweli. None se wayobewe wayiguriye? Njyewe zishandivuye, nta muntu urugendo rwanjye kubera reka nkubwire ko bashyiraho mituweli birimo nayitanze ubwo nabwo yarangiye namubwiye kwishyura. Ubwo rero njye ntabwo ntanga mituweli, niyo bazanshyira ku 100 nayo nzaba, niyo bavuga ngo ni 1000 yemwe najya kukinywa yari gufasha. Njye ndibuye shana, nta burwayi bwampangara wapi. Inama watanga uko none? Inama y'iki? Ndi kugira inama abantu. Inama nabagira ngo abaturage nko mu bw'umudugudu, sibyo, hanyuma hakagira umuntu utanga mituweli, ni ukutuma kuko ago mafaranga ni menshi twayirira. Reka kanya tugiye kwanga leta. Ubwo ngubwo bivuze ko kwanga leta, indi kwanga leta ukubwira impamvu. Yewe, wajya ubwenge bwawe buresha n'ifuni bagabuze ni gutera ifoto ajya wewe n'abana hajya nimba ari batatu sibanera nawe n'umugore. Yesu we, sibagushize ku munani, ubwo ni ibihumbi. Rekera aho sha, bikirenga vyinshi aho ngaho, birumvikana bikirenga vyinshi. Uri kigo cy'umutima, jewe ntabwo mu mafaranga ntabwo. Ubu ngubu nje ngwaye ubwo sinigarangira utakwana sha, uri ikigo ni iki? Jewe ukaba utari Nje nkubwiye ko utagomba gutanga mituweli, ubwo ninjye nawe ikigo kininde kujya wumva. Kanze nkwereke none kugira ngo ubone ko nari ikigo nje no kukwereka amafaranga ni nzatangamo mituweli. Nayaguzemo karike Ningira gato nkwereke. Urumva sha, amagambo ndayobowe ewana. Njyewe mzee, umva, ukunda nkuko nkunda iryo cupa, ukunda nkuko nkunda iryo cupa. Waje waje cyambere ni iki? Fasha nitire waje. Oya, nyababyeyi kuvamo ndi kumva, nyababyeyi kuvamo ndi kumva. Ubaye iki? Ubaye iki? Kandi mbonye uturutse mu nzu yawe. Ingingo mu mutwe. Munabare, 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 kurwanya ararwaye. Munabare, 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 Arapfuye we, munabare, munabare, arapfuye. Yaje nyababyeyi iri kuvamo. Mwana bara, mwana bara, munabare, munabare, bamuciye, bamuciye. Yego, terura, terura, terura ingingo zose. Mu mutwe umva, njya gusara, njya gusara, njya gusara. Yego, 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 yego. Amaboko yarembye. Jama, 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 jama. Jama. Iki gisaza ni mu gitende. Oya, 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 twabanza kumwica. Oya, tukica.